Ndabashuhuje mwese abankurikirana, murabona ko ndi gushaka imiti, murabona ko abantu bafite ibibazo by'uburwayi mwaza muranyegera, murabona ko imiti nyivana ahantu bita mu birunga mu Kinigi, kandi muzi ko mvura abantu bagakira. Uyu muti uvuza abantu bafite ibibazo byananiranye, ubwo rero ukeneye kwivuza waza urampamagara ukaza rwose. Murabona ko aha hantu haba hari imiti y'ubwenge, murabona iyi miti rwose iyi ni imiti y'ubwenge cyane. Murabona ko iyo naje guhamura hano hari nk'abantu baba bashaka kugira ngo bagire amahoro, bagire umutekano, bagire ubuzima bumeze neza. Iyi miti niyo nza kwahira muri iki gice cya Kinigi, kuko murabona ko ahantu hose hari imiti, njyewe niyo mba ndi gushaka, kuko iyi miti iba imeze neza cyane. Ubwo rero uwakenera kwivuza yampamagara kuri 0782275223, ukaza nkakuvura ubuzima bwawe bukamera neza. Kandi ahantu wanshakira ni mu Gashangiro ku Ngagi, hariya mu murenge wa Cuve, ariko iyi miti naje kuyikura mu Kinigi, kuko niho hantu hakiri imiti cyane ijana%, kugira ngo ibintu bigende neza ruzungu. Rero abankurikirana mwese mukwiriye kuza kwivuza. Ukeneye nomero yanjye yahamagara 0782275223. Murakoze, Imana ibahe umugisha.